Ikipe ya Sport, ikintu kiri kwifasha muri iyi minsi ni uburyo bw'imikinire umutoza Robertinho yahinduye, kuva ku bakaseri babiri. Ngira ngo byatumye abasore barimo Muhire Kevin ndetse n'uriya Richard w'Umurundi, byatumye birekura. Nimba mureba match za Rayon Sport, mubona ko hagati mu kibuga, Rayon Sport ifashe umupira, haba harimo amapase transversal, amapase yambukiranya umupaka, ya passe ndende, kandi ikagera kuwo bayihaye. Yavuze ko hagati mu kibuga Rayon Sport iba yapanuye, ku buryo igihe bafashe umupira, kugeza umupira imbere ni ibintu biba byoroshye. Dufate nk'urugero nk'umukaseri nka Kanamugire yafashe umupira akawuransa imbere, ihita byoroha ko Muhire Keve uri kuri nimero 8, ari nko mu gice cya gatatu cy'ikibuga, biba byoroshye ko umupira agiye guhita awufata, akaba yawohereza mu mpande cyangwa akawushyira ku mwataka. Uyu mwataka wa Rayon Sport nawe umeze neza. Uyu ni umwataka ukomeye, hari ikintu abantu batabona. Uyu mwataka wa Rayon Sport, icyo namaze kubona, niwe mwataka wa mbere mu Rwanda njye maze kubona ko akomeye. Umwataka ufite ibikenewe by'umwataka, skills mu maguru, uzi gucenga muri biriya bya one on one, ni umwataka uzi kwikura mu kibazo nk'icyo ngicyo, umwataka uzi kwikuraho umukinnyi umuri imbere, akaba yamucaho, akaba yatanga pasi imbere, kandi akaba ari umwataka uzi gutsinda izamu abaribona neza. Ikintu gifasha Rayon Sport muri iyi minsi, nimba mubibona neza, ni hagati mu kibuga. Hagati mu kibuga, nyuma y'uko akuyemo abakaseri babiri, Rayon Sport ikintu iri gukoresha ni hagati mu kibuga. Amakipe niho ari kuyicira. Umutoza Robertinho, ngewe niko ndi kubibona. Ikipe ya Sport iratakwa ariko bakadefanda neza, ariko iyo bafashe umupira hamera nk'ikintu gituritse, kugira ngo ni nk'ubikubise. Rayon Sport ujya kubona ukabona yageze imbere izamu. Aho ngaho byatangiye gutera abafana ba APR ubwoba, aho ngira ngo APR imaze iminsi itari gukina neza. Irakina ariko ntabwo ubona ikintu cya collective ubona hagati y'abakinnyi, ntabwo ubona collectivité rwose, ntabwo bahuza neza. Ubona barakina ariko ntabwo bareba uburyo bwinshi. Ibyo bitandukanye na Rayon Sport, ushobora kohereza Azizi Basane akaba yatsinda cyangwa se akaba yateza ibibazo imbere y'izamu, Adama Bakayoko akaba yateza ibibazo imbere y'izamu. Rayon Sport ubona ko ifite collective yo ku rwego hejuru.